Ili yatariki yadutindiye gusa. Nta kuntu twayihutisha ariko. Arakoze cyane Betty, ntabwo wibeshye, aho hose ni mu Rwanda, nta Nyaruguru, nta Nyabihu, byose ni kimwe. Murakoze cyane nyakubahwa chairman, uyu munsi twishimiye byinshi. Turahari kandi twabukere kugira ngo dukomeze dutarame. Muri uyu mwanya tugiye gukurikiraho kumva urugendo rw'imyaka 30 tumaze twiteza imbere. Twese ntabwo twavugira rimwe kuko ibyo tubashimira ni byinshi nyakubahwa chairman. Twahisemo intore diserukira, intore Musafiri Ildefonse. Nyakubahwa chairman vuze Musafiri Ildefonse, abenshi bagira ngo ni ministre w'ubuhinzi. Ntabwo ari ministre w'ubuhinzi, ni intore y'umuryango ituruka mu murenge wa Bugeshi mu karere ka Rubavu. Intore Musafiri Ildefonse, umwanya ni wawe. FPL oye! Nyakubahwa chairman, tunezerewe kubana namwe uyu munsi, tunezerewe kwa mugaragiwe n'abadepite ndetse n'imitwe ya politike twifatanyije. Turabashimiye biduteye ubwuzu. Nitwa Musafiri Ildefonse, nguko abivuze batanyitiranya, ntabwo ndi ministre ariko nanjye ndanuko ndi umuntu woroshe. Kuko ibikorwa mumaze kutugezaho birivugira mvuze ngo noroshe, ubwo byose naba mbipfobeje. Nyakubahwa chairman, nje Musafiri nduruka mu mudugudu wa Bipfura, akagari ka Nsherima, umurenge wa Bugeshi, akarere ka Rubavu. Nyakubahwa chairman, urugendo rw'imyaka 30 tumaranye mudufasha, Bugeshi ni umurenge utuye ahantu ku mupaka, aho duhora ducungana buri gihe n'umwanzi ushobora kuduhungabanyiriza umutekano, aho duhora turi maso. Byiza tugeze ashaka kusunga tukamumwereka ko ibyo bintu bidashoboka. Nyakubahwa chairman rero, mu rugendo rwanjye mukimara kutubohora, tukimara kugera mu gihugu twishimiye, mwaturemeye byinshi byo kuduteza imbere, muturemera ibyatubeshaho kugira ngo tuzamuke. Harimo gahunda ya Giringa, harimo ubuhinzi bugezweho, ibyo byose byarakozwe. Bikoze n'umuryango, nagirirwa icyizere, nyobora abahinzi b'ibirayi bose. Nyoboye abahinzi b'ibirayi mbo mu gace ntuyemo, nyobora koperative yitwa Icyerekezo. Ngimara kuyobora mwangiriye icyizere, mbona ibaruwa ituruki iwanyu inzaba ko ngomba kuja mu rugendo shuri kugira ngo turusheho kuyobora neza, mbona ibaruwa ivuga ko ngiye kuja mu Bubiligi. Bakimbwira ibyo ngisoma ibaruwa ija mu Bubiligi, namanje nikanga ngira ngo ni mu karere ka Nyabihu ngiye gusoma, nzanga ni mu Bubiligi koko. Ibyo byarabaye, ndagenda ngera i Kigali, ngeze i Kigali nzanga neza imyirondoro ni nje, nzanga data ni Nyarukambwe, mama ni Nyirahabineza. Ndavuga ati nta yindi miyoborere uretse chairman wacu turangaje imbere. Ubwo twahaguru icyo gihe twuriye indege byari 2019 mbere gato ya Covid, turagenda umunsi wose. Nicaye mu ndege nje ngira amakenga, nje ndareba hasi ndi guhengereza, nareba hasi ngabona ni kure, ariko naje kwambuka inyanja kandi mfite amakuru kwambutsa inyanja, abayambutse n'inyanja y'ubukene. Ibyo nyakubahwa chairman byarabaye. Tugeze mu Bubiligi turatembera, twiga ibyo twiga, ibyo guteza ubuhinzi bwacu imbere, guhinga kijambere. Icyakoze nari nzi ko i Buraya nda abantu baciriritse babayo,
nyakwa chama nitwageze dusanga nabo arimo ubuzima busanzwe harimo nabandi bagiciriritse bagifite inzira n'urugendo rwo kwiyubaka ibyo byarabaye aho twasanze umuntu itimu twari kumwe ngabana batumwe na chamani chamani yagutumye agushakira ibigutunga byose umufuka ubumeze neza arukurya arukuryama munjimire chamani mu byiza yadutoje rero twaravuze ati ntabwo twavano natwe tutaremeye umunyaburayi natwe uko twari turi dukanda ku kanyenyeri nibi wabo borozanya nabo buno amaze koroza benshi ubwo nyakwa chamani twavuye mu rugendo tukiva mu rugendo dukora ibisabwa ibyo twize tubishyira mu bikorwa ari byo byambinduriye amateka njutuye ibugeshi nduye kumupaka neza naravugaga ngo ese nzagira inzu mu mugi gute umugi wa Rubavu nzawugera mute kabandi mbona bafite amazu bateye imbere nje nzawugeramo gute twarakoze tutera imbere tukimara gutera imbere nje n'urugo rwanje tuba tuguze ikibanza mu mugi wa Rubavu tukimara kugura ikibanza byarakomeje aho umutekano uri ibintu birakomeza twamaze kukigura no kubaka biraza ubu harimo inzu nziza yuzuye nyakwa chamani ndatinya kuvuga kiri joro nari gutanga ubuhamya umudamu wanje namumanuye nawe turi kumwe hano ngo umuntu rero wari gutanga uhamya imbere y'umuyobozi kandi witeje imbere ya twari kurara mu nzu yacu kugira ngo ngere hano meze neza mfite fresheri bigaragara ko niteje imbere tukiryamye ro hari agasha kabaye hari iwacu ibugeshi hari ukuntu ubufite ibiryo byinji mu nzu hakaza imbeba imbeba zishaka ibiryo ariko umudamu wanje akazizira buriya natinze no gutaha nzangera mu rugo ngasanga afite agakoni ku gitanda ari guhangana ngo imbeba iraza arayikubita iri joro twaryamye rero tukigera saa sita z'ijoro arambwira ngo si iyi nzu ko imbeba zitari gukoma ndangije ndamubwira ati si imbeba itagira isoni yo yanyerera ku ikaro nyakwa chaman akaba ari umunezero twagize uyu munsi aho bwakeye tukitegura turaza ariko yavuze ko ashimye cyane chamani ku ibyo amaze kugeraho ari byiza cyane nyakwa chamani rero ndago ndi butinde mu buhamya kuko iyo umuntu avuze byinshi tuba twirengagije ko dufite ibigaragara mwatugejejeho nasoreza ku kantu gato muramba bari uruhare rw'umuhinzi cyangwa witeje imbere mu mutekano mu bihe byashize hari amakuru nake telefone nitabye y'umuturanyi twa dutuye muri ko hamwe na Congo dufite y'abatadushakira ibyiza icyo gihe twari twejeje ibirayi ariko ngo umuhinzi muzima ubaka amakuru kubaka n'inyuma y'igihugu twigeze dupakira ibirayi cyane mba nitabye telefone imiturutse hanze imbwira ko ngiryo joro baradutera ngo bakaza kudusabura amafaranga ndangije mbita nzangira amakuru n'inzego na nimero ya nyakwenda yibika irangije abo bandi aho bari bari nyuma baravuga se aho hantu tugiye gutera ni umwe muri bo baravuga ati ni mu murenge wa Bugeshi bari gupakira cyane dushaka kujayo nubwo twakora akantu gato tukabasahura amafaranga nyakwa chamani ubwo twa twamaze gusangira amakuru tukimara gusangira amakuru ya telefone mu kanya birongera iranyakuye ngo yewe ngo bagezaho ngo umwe ngarababwiye ngo niba mugiye kumenera muri Bugeshi ngo kwa musafiri ngo ari umuzehe witwa Mudenge ngo murenge yugeze ubo yoborwa na Mvano Nzayimana Etienne ngo ubu nguyobowe na Rwibasira Jean Bosco w'umusore ngaho nuhamenera ngo ndanugurije rusubirayo ubwo bageze aho baratinya bagira ubwoba bakimara kugira ubwoba rero nibwo natekereje ejo bundi ndebye kuri ku makuru numva ari abantu bavuze ngo bashaka kuza i Kigali uzatera i Kigali urenze kuri musafiri ku mupaka niba ukeneye kuja i Kigali ngo inuhangane na musafiri nunjobora ukarenga akagari ndimo ukaja mu kanda uzabone uje i Kigali nyakwa chaman ngaba numva nasoreza kugira ngo ibyiza byose tugezeho nta kindi cyabitugezaho uretse kuzabitorera ejo bundi tariki 15 z'ukwa karindwi twese nk'abanyarubavu twiteguye kubatora 100% murakoze cyane Dawundi nyakwa chairman
ubwo duheruka kuza kwamamaza umuryango no kwamamaza chairman wacu muri 2017 abanyarubavu baduhaye impano y'indirimbo yitwa ndandambara ndandambara ya ntera ubwoba ndandambara ya ntera ubwoba yarinze Kagame zandinda ndandambara ya ntera ubwoba nyakwa chairman ndandambara yabaye indirimbo ariko yabaye n'igitekerezo abaturage bo mu murenge wa Busasamana Bugeshi Cyanzarwe batuye ku mupaka muri imyaka myinshi ishize inyuma y'umupaka bihora biturika ndetse nk'abanyarwanda bari baza amateka y'ibiturika bagizemo nakoba ariko nyakwa chairman mwabatumyeho murabwira ngo nimukore imirimo yanyu mukore ubuhinzi bwanyu mwohereza abana ku mashuri ndamundu numwe watinyuka umutekano w'abanyarwanda chairman wacu kandi arashoboye nituzamuterera nyuma y'ibyo tumaze kugira umutekano usesuye ibikorwa by'iterambere mu karere ka Rubavu mu turere twose Rutsiro na Nyabihu byarakomeje ubu ngubu mu mujyi wa Rubavu imihanda imeze neza harakeye ndetse dufite n'isoko ryambukiranye imipaka babandi iyo biturika byoroheje baza no guhahira iwacu iyo urebye ibintu byinshi twubatse nta bwoba ndambungenge ndandugunda ubona yuko umutekano ari wo shingiro ry'ibintu byose nyakwa chairman abanyarubavu bantumye kugira ngo mbashimire by'umwihariko ubwo umugezi wa Sebeya watezaga ibiza hano hanyuma bakabura abantu bakabura ibintu ndetse bakanasenyerwa nyakwa chairman mwarabatabaye ndetse ibikomeye mwabatabariye kuri iki kibuga turamuko urubyiruko rwa Rubavu rwambwiye ngo babonye batabaye wiyiziye bibuka yuko hari ahandi bajya babona bagira ibibazo bakagira ibiza nk'ibyacu bakareba perezida wabo we yirira za burusheti Buruseli nyakwa chairman mwebwe mwabasanze ku iki kibuga nta buzima bafite bameze nabi none uyu munsi bishimiye kwakira nyakwa chairman bishimye bafite ubuzima batuje bameze neza chairman turamukundaga abajuru chairman turamukundaga chairman twaguhisemo batureba u Rwanda mu byukuri rutubana ubuki twarabiyamye ntabwo bagomba kuvuga ngo iki ntabwo bashaka kuvuga ngo iki ngo iki nyakwa chairman abanyarubavu abanyarutsiro na Nyabihu bifuza kumva ubutumwa mwabageneye uyu munsi kandi nanjye nk'abanyarubavu bose turagukundaga nyakwa chairman Mwaramutse neza Bravo
Muraho muraho. Muraho neza. Abo hakurya turumvikana. Naje hano rero kubasuhuza, kubashimira no kugira ngo dufatanye urugendo tugiye kugenda hamwe. Tugiye gukomeza kugenda hamwe kuko turusanzwemo. Tugerageze twihute, tugende twese kandi icyarimwe. Ndetse duhereye no ku byagiye bivugwa mu mwanya ushize. Nagira ngo mpere nanone ku bijyanye n'amateka, ariko reka mpere ku ya FPR. FPR ni nka bya bindi byigize kuririmbwa. Twese yaratugabiye. Murabizi inka. Inka mu Kinyarwanda ijyanye n'urukundo, ariko icya mbere burya ijyanye n'amajyambere. Ukugabira abagukunda. Ukugabiye abakwifurije gutera imbere. Nicyo kimenyetso kiri mu nka, mu muco w'Abanyarwanda. Murabizi rero hari imyaka yashize inka bari baraziciye mu Rwanda. FPR irazigarura, iratugabira twese. Bityo rero uwakugabiye uramwitura. Kwitura ni ugusubiza urukundo waguhaye inka uwakugabiye aba yaguhaye. Ni ugusubiza amajyambere ari muri uko kuba yarakugabiye. Bityo rero iki gikorwa tugiye kujyamo cyangwa twatangiye ejo, ari abadepite batweretse hano, ari umukandida uzayobora igihugu, ubwo hazaba harimo kwitura ya FPR. Ariko naka ntarakomeza, mbanze nshimire imitwe ya politiki ifatanije na FPR
muri urwo rugendo ndetse reka mbonereho umwanya mbahamagara abayobozi bizo biyo mitwe ya politiki mwigira imbere muze hano aba banyarwanda mufatanya nabo abarebe shabara nibyo rwose muvuge mwivuge nabwo ari kwivuga bakugabiye inka no kuvuga amazina yawe ariko ni mushaka mwivuge kigira hino Paul Kagame RPF Murakoze nyakwa chairman nitwa Nkuba Alphonse nyobuye umutwe witwa PSP tukaba twarafatanije kandi mwarakoze kutwemera kufatanya namwe murakoze murakoze nyakwa chairman nitwa P Nizeyimana ndi umuyobozi w'ishyaka IDPR muri DPR tugenda mu kanyigiritsi gira Paul Kagame tugasubiza tuti ijambo riduha ijambo gira Paul Kagame gira Paul Kagame murakoze cyane murakoze nitwa Mukabaramba Rivera nyobora ishyaka ry'iterambere n'ubusabane PPC Paul Kagame oye PPC oye FPR oye Ubufatanye we. Nyakwa chairman PPC yahisemo neza. Urakoze cyane. Nitwa Rucyibigango Jean Baptiste. Paul Kagame oye. Umuryango wa FPR inkotanyi oye. Murakaho murakaramba. Murakoze cyane. Nyakubahwa Paul Kagame woye. Butete. Imbere. Undi. Umuryango wa FPR inkotanyi woye. Oye. Ishyaka riharanira demokarasi uza abanyarwanda PDC yantumye banumye ngo kuva 2003 nta wundi bahisemo ufatanye buteze imbere oye murakoze nyakwa murakoze cyane Sure, preacher. Aba rero ni abayobozi b'iyo mitwe ya politiki dufatanije mwongere mubakomere mu mashyi ubufatanye Buri muri za ntego eshatu dufite ubumwe demokarasi n'amajyambere buriya n'abanga u Rwanda navuga ko
bafite ibindi bemera bagaruka kuri ibyo ngibyo bitatu nta bindi wa twara mu Rwanda ngo bishoboke cyangwa se ngo abanyarwanda babyemere atarimo ibyo bitatu nibyo duharanira rero nibyo RFPR arabandi bose bafatanije na FPR arabanyarwanda bose nibyo tugamije nibyo twifuza kugeraho ku rwego rwo hejuru rero itariki 15 z'ukwezi tugiye kujyamo gutaha tuzaba dutora ubumwe demokarasi n'amajyambere hari ikindi ariko ikindi kijyana n'ibyo cyangombwa ni ibikorwa biduha ibyo ngibyo dushaka naho wicaye ukabiririmba gusa ukabivuga mu mvugo gusa udakora ibi biguha ntacyo wageraho FPR rero nabo dufatanije dukangurira n'abanyarwanda bose baba bo mu gihugu baba bo hanze ni ibikorwa kubana gutera imbere ntawe dusize inyuma ibya dutandukanije mu mateka tuzi yashize tugenda dusiga inyuma twarabirenze buri munyarwanda wese ndetse n'utari umunyarwanda ariko ari mu Rwanda bigomba kumugeraho ko turi hamwe ko turi kumwe kandi ko dukora kugira ngo ibyo byose tubigereho muri ibyo byose rero nanone ikindi kihari kandi nacyo mugira uruhare runini byanavuzwe nta kintu wageraho hatari umutekano ni ngombwa kandi umutekano utangwa na buri muntu wese mwebwe nk'abanyarwanda nimwe aba mbere mu ruhare rw'umutekano abandi izindi nzego zibishinzwe muzi mubona nimwe zishingiraho nimwe zubakiraho ibikorwa byanyu ineza ibiri hagati yanyu kugira ngo bishoboke kubona umutekano usesuye abaturage abaturarwanda bagashobora kwigeza ku byo bashaka ibyo ari byo byose niyo ubuhamya bwatanzwe buvuga ibijyanye n'abatuye ku mupaka no hakurya yawo ibihabera ubundi bishobora guhungabanya umutekano wabo abari mu Rwanda niyo mpamvu bitaba ni ukubera ko dufatanije muri uwo mutekano mwebwe abanyarwanda n'inzego zibishinzwe ku buryo bw'umwihariko
uburero gutora gutora abakandida ba FPR ari abadepite ari perezida ari abadepite babo dufatanije no gushaka gutera imbere gukomeza urugendo tumaze iminsi imyaka ibaye 33 ntabwo ari mike abavutse mu myaka 33 ishize bamwe basigaye ari ba ministri abandi basigaye bagendera mu ndege batigize babona bumva abandi bagiye mu mashuri barize baraminuje ariko ibyo byose tubikoze nk'uko dusanzwe tubikora myumvire myiza ubwitange no gushaka mubona wakwifuriza u Rwanda inabi yabinyurahe naho kandi niko uko dutera imbere uko twubaka byinshi niko dukomeza kubaka n'ubushobozi bw'umutekano kugira ngo ibyo twubaka bizarambe kubana dushaka kubana twifuza kubana rwose n'abaturanyi ndetse n'abandi cyane cyane ibihugu bya Afurika ndetse n'abandi bo hirya cyane kuri twe icya mbere ni ukubana neza ariko iyo wubaka ushaka kubana neza yubaka ububanyi ugomba no kwitegura ese utashaka kubana neza nawe we agashaka kukugirira nabi uriteguye icyo gisubizo rero gikenewe nicyo duhora dushakisha uburyo bwacyo hanyuma twe tugakora ibitureba tukareba ibyacu tukareba ibyo dushaka tukiteza imbere iby'abandi ibyo ni iby'abandi ibyacu natwe tukamenya ko ari ibyacu haza gukorana kubana neza tukaba duhari haza ibindi ntavuze nabyo tukaba tubyiteguye baturage rero bo muri utu turere twahuriye hano ndagira ngo mbashimire cyane rwose imyitwarire myiza ubufatanye kubana neza bihoraho bituma n'amajyambere yacu yihuta nanjye ndabakundaga ibyo byose icyangombwa twese
dukoreye hamwe dukwiye kubigaragaza mu bikorwa ndetse n'ibiva muri ibyo bikorwa byacu biteza igihugu cyacu biduteza twese imbere sibyo icyizere rero tugirirana ni cyiza cyane nicyo gituma ibintu byose bishoboka mukagirirana icyizere hagati yanyu mukagirana icyizere hagati yanyu n'abayobozi bityo iyo tumaze kwiyubaka dutyo tuba dukomeye ku buryo amajyambere bijyana n'igihe gusa ariko noneho muri icyo gihe uba ushaka kwihuta sibyo sibyo turumvikana ubu se hasigaye iki itariki 15 iriya tariki yadutindiye gusa nta kuntu twayihutisha ariko hari ukuntu abantu bihutisha amatariki aha ariko reka tubitwaze uko bimeze ndandambara twese izaturinde uko bikwiye natwe nitugira ayo mahirwe tubyifatemo neza tubane neza dukore neza tugere kuri byinshi byiza kandi bibe umuco bihoreho duhore twiteza imbere nka ya mvugo yacu ya mvugo dusanganywe murakoze cyane Mwakoze reka abenshi mwamaze amasaha menshi cyane hano iba byashobokaga iba byashobokaga ngo tukomeze umunsi wose ariko ngira ngo mugomba kuba mufite n'ibikorwa bindi mushaka kujyamo ariko
ya tariki wa munsi Murakoze cyane reka abishinzwe ubwo baratunyurizaho akadushyushya twidagadure twishime murakoze cyane naho ubutaha bitari kera murakoze Mama we, atwubakiye amashuri.